abahutu extremiste nibo bakoze genocide n'abatarayikoze ni bake abenshi nibo bayikoze abo batayikoze nibigisha ahubwo abangaba bigisha urubyiruko bavuga bati byadusize icyasha bareka aya macakubiri no kwigisha urwango babane n'abandi banyarwanda abakurikiye izingiro turabasuhuje turi ku itariki enye ukwezi ni Kanama Kanamira Nzeri mu Kinyarwanda niko bakwita turi mu mwaka w'2021 tugiye kubagezaho umutumiro wawe uri hano imbere yanyu kuri kamera nkuko bisanzwe dukora byinshi kubera ko muba mwadushyigikiye mukomeze mudushyigikire mukora subscribe share na like n'ibindi mujye mudufasha kugira ngo tubashe gukora byinshi byiza kurushaho umutumiro wari yagiye gutangira twibwira mwatangira mutwibwira eh murakoze yitwa Ntagengwa Vital nkaba mvuka mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza murenge wa Mukingo kagari ka Nkomero cyera hahoze hitwa muri shefere ya Kabagari nanone ni territoire yari Nyanza na kera niko byari bimeze urebye nibyari kera nta ntandi tandukaniruzo cyane ubona riri mu kungu bimeze niho navukiye mu babyeyi babiri papa yitwaga Nyakayanza Stanislas na mama yitwa Marigarita Mukaruzima pa avuka mu muryango w'abashambo babene gahaya mama akavuka mu muryango w'abega twavuse rero turi abana bane ari kumwaza gupfa mbere ubwo abasokuruza banjye bahungaga bajya muri Tanzania hagwa Nyanza mu buhungiro dusigara turi batatu navukiye aho niho navukiye muri ako karere bahitaga Komine Murama ariko urabizaho ubwami bwavagaho kubashaka ko izina Nyanza risibangana ibyari Nyanza bimwe amashefere amwe bayajyanye mu cyo bise mbere cyabanje kuba teritwari ya Gitarama kuko kiza kuba prefetura ya Gitarama ikintu bijya Astrida aho baje kuba prefetura ya Butare niyo mpamvu iyo muvuze ngo Nyanza ya Butare burya ni agace gato ka Nyanza muba muvuze ariko burya siko bimeze harimo nka shefere ya Busanza Nord yagiye muri Nyanza yari muri Nyanza ariko ijya muri prefetura ya Butare ubu uwavuga ko ari Nyanza yamwe Imana Mushirarungu nibyo kuko nta nubwo Nyanza yigeze ibi ya Butare ahubwo icyabaye icya Butare ni Nyabisindu kari agace gatoya avuga ko ni Nyanza imwe Imana Mushirarungu urebye niho Nyanza iri burya neza neza hanyuma wenda tutari twinjira mu ku ngingo turi buganireho neza hari akantu ushaka ko abantu basobanukirwa ubwo abashakaga ko Nyanza yibagirana n'ibande ubutegetsi bwa Kayibanda ubwo bwari babaye ibikoresho by'ababiligi bashaka kuzimya burundu gusibanga izina ry'ubwami na Nyanza ubwo ntabashaka kwibaho nanarebye n'ibikorwa byose byabaga hariya Nyanza buriya FPL Nkotanyi ubutegetsi bwayo nibwo bushyizeho na kaburimbo hariya ahandi hari kabone banyuraga ahantu ikavuma ariko umujyi wa Nyanza wuzuye ivumbi birangije ejo bundi niho hagiye mu kaburimbo ntegaraga kuri izina Nyanza batarishaka bo karisubiza inyuma ko cyari igicumbi cy'ubwami batabishaka nyine yuko risibangana burundu bahita Komine Nyabisindu Nyabisindu ni agace gato ugana hariya hari litiro ya Nyanza ugana hirya ni agace gato kabona ariko kitwa Komine Nyabisindu kajya muri iyo Komine Nyabisindu ijya muri prefetura ya Butare iyo muvuze ngo Nyanza ya Butare burya si byo ndetse njya mbyemera ntabwo Nyanza yigeze ibu ya Butare yenda no kubatabizi ntekereza ko kwita Komine Nyabisindu cyangwa Nyanza ya Nyabisindu harimo no kuminimiza kuko ibisindu si amabuye wasobanura ibisindu ibyo ari byo ibisindu ni amabuye aba biba birimo utuntu tw'udusimba hasi iyo uhinze igisindu kibamo ibintu bimeze nk'imbiswa Nyabisindu kari agace gatoya
niko kiswa komine Nyabisindu abakurikiye izingiro tugiye kubagezaho ikiganiro kimbitse tugiye kugirana n'uyu mutumirwa Vitali ni ikiganiro gishingiye ku buhamya bwe ubuhamya bushingiye kuri Jenoside yakorewe Abatutsi Vita ubuhamya tubutangirire hehe twabutangira burya Jenoside ntabwo iza itunguranye nk'imvura y'impeshyi ituruka ku rwango rwigishwa kuva kera ndumva twabihera umuntu amaze kumenya ubwenge bya mbere ya 50 ndavuga bya 59 sije kuko nabyumvise ababyeyi babimbwira uko papa yafunzwe mu bunyenzi za 63 kugera 35 byo ntabwo twabijyamo kuko ntabwo ibyo bintu nari mbiza ariko menye ubwenge ntangiye nk'umwaka wa mbere muri primaire kuzamura ndumva ariho twahera aho ngaho no kugeza 94 twahera rero utangiye primaire wundi wavutse ryari tariki 25 z'ukwa 11 muri 1969 umva ko ndi igikwerere ndi hafi kugeza imyaka 52 kimwe cya kabiri cy'ikinyejana ukirengejeho imyaka 2 cyane rwose ubwo watangiye amashuri abanza ryari mwaka aneskorere nko babyitaga umwaka w'amashuri 1973-77 ejo bundi ndabyibuka rwose bivuze ko icyo gihe umwaka w'amashuri wafataga imyaka 2 isanzwe nkuko ubu bigiye kugenda muri uyu bigiye kugenda watangiraga mu kwezi kwa 9 bikarangira mu kwezi kwa 6 nuko ndi bibihe aho ari bihe by'ubushyuhe impeshyi kwezi kwa 7 no kwa 8 habaga harimo ikiruhuko kinini nyuma y'ibiruhuko binini rero kongera gutangira mu kwezi kwa 9 ariko byari bimesa n'ubu niko bigiye kugenda kandi bizafasha abantu kuko kwiga muri aya mezi usanga bibagora ubwo rero twatangira wiga primaire n'iki kintu kijyanye n'ivangura wumva wibuka kijyanye cyerekezaga nko kuri Jenoside urebye twiga muri primaire twari tukira abana cyane twari tutaraba imbere twari duturanye n'imiryango ya yose abaturanya wabonaga turi abana dukina nta tutaraba imbenya neza ariko aho byaje kugaragarira naho bajyaga batubwira mu ishuri ngo duhaguruke niho twatangiye kubyibazaho turi nk'abana tugeze nk'umwaka wa 3 wa 4 ku buryo umwana ari mu wa mbere mu wa kabiri bataramenya ubwenge bwo kugira ibyo yibaza tugeze mu wa 3 mu wa 4 cya gihe cya iriya reforme ya mutemberezi reforme scolaire yabaye muri 1979 ndayibuka cya gihe twari dutangiye kumenya ubwenge bwo baduhaga imyenda ku buntu gihe cyo gihe sinari ndi ariko nigwa nari mvutse kuri ya reforme 79 tuba duhaga amakaki y'ubuntu imyenda ya kaki niyo twambaraga abakobwa bakambaraza byo bitaga za kontoni babitudodera ku buntu ndabyibuka aho rero umuntu yaratangiye kumenya guca ubwenge no kwibaza abarimu bo kuvuga abahutu muhaguruke bakabara abakobwa b'abahutu kazi muhaguruke bakabara n'uwo twe rero twari n'abakeya tugahaguruka bumva ufite ipfunwe aba batutsi b'abahungu muhaguruke twagurukana turi abahungu babiri ndabyibuka uwo twiganaga nta nakiriho bamwishe muri 94 abagore abakobwa b'abatutsi kazi itwande Emire bahembaga kanyuguri juko abwira abakobwa b'abatutsi kazi nabo muhaguruka hagaguruka abarenze 3 aho twanahaguruka abandi bana tukubera ko ubuke bwacu bakaduseka twataha tukabaza iwacu ariko kuki mwarimu abarimu mwarimu yatubajije ngo abahungu b'abatutsi muhaguruke abakobwa b'abatutsi kazi muhaguruke abahutu bagahaguruka ababyeyi bacu nabo urebye ntacyo badusobanuraga gikabije bari babizi bo ariko nta papa yize no kumbwira ati nyine muzajye muhaguruka mu guhari icyo babishakira papa yari abizi uko yari afite na bene wabo bari hanze bahungiye muri Tanzania sokuru niho yari ari niho yanaguye karagwe abandi barumuna be bamwe bari barahungiye mu Bugande baragiye hari ubagazaguru abandi za Kampala batashyikira na kanejo bundi gutinya ibyo yenda kuko bajyaga bavuga ko abantu bavuye ha kuko ari
namurumuna wize kuza rimwe aje kumusura bamuherekeza ari ninjoro burugumese arashaka kumufunga nteka ko niyo mpamvu yabigendagamo gahoro nta dusobanurire neza icyo gihe ntabwo yashaka kugaragaza ani geze no kumbwira ngeze nk'umwaka wa kane ati uretse numara gukuru zagenda ubimenya ariko umva ababyeyi badashaka ko kubigaragaramo cyane ngo muri yo politike ariho icyo gihe waje kubimenya ibyo so yakubwiraga cyane naje kubimenya aho ngeze mu mashuri yisumbuye ngeze mu mashuri yisumbuye naje kubimenya inkotanyi zitera mu tube turetse gatoya kugera inkotanyi zitera ahubwo ugeze mu wa gatandatu mu mashuri abanza uriho urangiza primaire ugeze muri cya gihe cyo kuzuza icyo twita gususha wa gatandatu usagira ngo twarangirizaga primaire reka dahari imyaka ibiri muri ya reforme yo muri 79 rero yashyizeho indi myaka ibiri wa karindwi n'umwaka wa munani ari imyaka urebye yari iriho ubonde sa nk'idutinza kuko n'ubundi wabonaga ibyo twize mu wa gatandatu byari bihagije kuko nyuma hangiraga handi masomo y'imyuga n'ibindi ariko ibyo si umwe ariko ku batutsi oya twose niko byari bimeze cyane dusibye abana bamwe babakire bigaga muri programme internationale zabagaho n'icyo gihe bigaga muri za ecole belge ecole française nibo batabigiraga ariko abandi bose twese byari kimwe aho rero niho twatangiye kumenya ubwenge no kwibaza iby'ibyo bintu ndabyibuka rimwe habaye nko muri hari muri 81 niga mu mwaka wa gatanu nane na rimwe hari habaye umunsi mukuru wa demokarasi tariki 28 z'ukwa mbere papa rimwe arambwira ati ngo ibindi tujye ku gasantere karya kankomero ndumva waranahageze uhaze bamuherekeza n'umwana muto mba boutique tujyayo agura ibi byari bikenewe amasabune imyunyu amasukari arampereza ariko icyantangaje mpageze nasanzemo abagabo benshi twari duturanye baririmba uwo munsi baririmba indirimbo za parimahutu turatsinze za zindi zose hanyoye basize papa akijya kwinjira muri boutique baramwinutse atumututse atunukiye amata cyarambabaje ndi umwana nza no kukibwira mama byamubayeho uko bimeze yari kumwe n'undi mugabo umwe witwaga Ntimbiri Efrayimu nawe yazize jenoside yakorewe abatutsi bari kumwe barabinuka ndeba rwose ibyo byabayeho aho ngereye mu rugo niho byatangiye kumbabaza mbazana mama se wabimenya ibyabaye ndamubwira byose uko byagenze ikindi nakubwira cyambabaje ni data wacu yize kuva muri Tanzania no muri za 84 nawe aje gusura papa yitwaga burugumestre Gasigwa wayoboraga komine Murama arabimenya nayo twamuherekeje nijoro kugira ngo batamufunga ajya gufata imodoka mu gicuku ibyo nabyo byatumye mbenya nari ntangiye kumenya ubwenge kuba ari ikibazo mu Rwanda ikibazo cy'abatutsi bigaragara ikindi cyabaga hari igihe waba gukina n'umwana bari abana harinda babaga baganira n'iwabo ukumva by'abatu n'abatutsi barabivuga hari iwacu urabizi mu majyepfo niho n'igicumbi cya parimahutu kiri niyo ngengabitekerezo niyo uturuka hari igihe yabivugaga abatutsi bafite amazuru maremare abaki nabyo byabagaho bakanabigucyurira mukina nk'umupira byabagaho tumaze gukura tugeze mu mwaka wa karindwi wa munani twari bakurerwa icyo gihe twari bakuru ndabyibuka nanjye uwa munani sinawize n'uwa karindwi ariko nize uwa gatandatu biriho bira uvaho kuri reforme ntibuka niba ari yandeyo muri za 91 ndakeka niwe wavanyeho ibyo ngibyo hanyuma tugere rero uvuye muri primaire ujya secondaire byagenze secondaire nayigiyemo mu kwezi kwa secondaire urabizi icyo gihe kwiga byari bikomeye umwaka wa munani ntabwo natsinze egizami ya leta kandi nari mu bana b'abahanga rwose uzajeje muri kiriya kigo no mu makonkuru ndumva nize no kubona n'igihembo natsinze mu manota ya mbere muri prefetura yose muri za 83 ndabyibuka ndumva 84 nari ndi muri umwaka wa munani ariko icyo gihe ntabwo natsinze
ndetse wacu bashaka kunjyana kujya kwiga muri Kongo. Mama yari afite bene wabo babaga muri Kongo, hari wabaga Kisangani, hari abandi babaga Igoma, ashaka kunjyana ngo njye kwigayo. Ariko nyuma papa ko yari yari umukristu cyane, umukatolike w'i Roma, urebye sokuru we yari umudivantiste, ahunga 59 ari umudivantiste, yari ageze mu mwaka wa 9 kunganira na Pasteur Mpyisi ngo ari n'umwigishwa we. Pasteur Mpyisi niko yambwiye icyo gihe. Nashatse rero kujya kwiga icyo gihe, papa aravuga ati rero gutangira uburyo wajya gukora ikizamini cya seminari, njya paruwasi yacu ubundi imbere yari Nyanza, ariko paruwasi bakora ibyo bita kwegereza nka decentralisation. Ni za 75 na 76 Gatagara niho bageze paruwasi, ariko imbere yari centrale ya muri paruwasi ya Nyanza. Byari kugira ngo borohereze abantu bari iwacu, bajyaga i Nyanza mu misa mu birometero 15-14 gutyo hari kure, atureka tubegereze hafi. Urebye nka decentralisation, kwegereza koroheza abaturage icyo gihe bagendaga abakristo. Nuko paruwasi ya Gatagara yabayeho 75-76 urabyo ndibuka ikoreho na hereye ukaristiya Padre Frepo muri 78 niga mu mwaka wa kabiri. Niho hereye ukaristiya ya mbere cyane Padre Frepo niwe wayimpaye, ndabyibuka. Twajyagayo mu misare hafi, ntabwo byari kure cyane nk'uko wajya i Nyanza. Aho rero niho nagiye gukora ikizamini cya seminari, mpageze hari umupadiri witwaga Leo Domire arambwira ati ariko hari umwana umwe w'umuhungu uzaba padiri, ati umuntu utuye mu badivantiste hariya tugutemo ko uzaba umupadiri, ni kubera iki? Se Saint Paul, sinzi uko namushubije kera ni umwana, se Saint Paul uko yabaye intumwa ya Yezu kandi yari yaratoteje abakristu, kuki bitashoboka? Nuko aranyandika, habagaho kwandika ariko wazanaga amabirota indangamanota z'imyaka 3 guhera mu mwaka wa 4 wa 5 ahubwo icyo gihe twariye mu wa 6 mu wa 7 no mu wa 8 niko byagenze. Indangamanota yo mu 6, 7, 8 agomba kuba ufite amanota 70 kugira ngo bagufate, ntabwo wakora gutsinda egizamu udafite byibuze amanota 70. Nari nyarengeje rero ndagenda dukora egizame, hari mu kwezi kwa 4 nari na 5 peti seminari yakoreshaga ibizamini mbere cyane, amanota yo yazaga nko mu kwezi kwa 5 hagati adimisiyo yakorwaga peti seminari yasohoye amanota yayo, nasohotse ndi uwa mbere. N'undi wari muri paruwasi ya Kaganza niho twajyanye, Kaganza ni hahoze ari komine Kigoma, niho twajyanye kwiga Butare mu kwezi kwa 9, 1985 peti seminari ya Butare iri ku Karubanda, niho twagiye kwiga icyo gihe. Hariho niho twatangiye noneho kumenya uko ibintu bimeze, mpageze rero nabwo bita utari wahagera wa mupadiri wakubazaga niba ushobora kuzaba padiri uri umwana umwe, yari umwirabura, yari umwirabura yitwa Padiri Leo Domire, nde wari ufite n'ibibazo utaravugaga neza, abanza yari yararwaye na sima. Leo Domire ni izina naryibagiwe. Yari umunyarwanda, yari umunyarwanda, yari umuhutu, yari umututsi, yari umuhutu. Njye nkurikije uko yari ameze barimo nta vangura nabonaga bigaragara cyane. Nari ntekereje ko wenda hari icyo kukubangamira cyari kirimo. Oya, ntabwo ari icyo. Iyo bibazaga ati ariko umwana umwe mu muryango umwe, umwana umwe w'umuhungu uzaba padiri, kuvuka mu bakobwa gusa, ava bashiki banjye bari babiri, ko natangiye bikubwira wa wundi wapfuye, yapfuye ari uwa 4 ariko nasigaye bashiki banjye babiri, kaba utuye mu badivantiste hari iwacu, abone n'abadivantiste nibo benshi. Tukwizeyemo ko uzaba umupadiri gute, yarabimbajije tuganira, ariko yashaka ko yarabimbazaga abona nk'umwana arebe n'ibitekerezo, wasanga arashakaga kugira ngo amenye koko kuri determine kujya kwiga mu iseminari kandi ugamije kuzaba padiri. Barabizi ko n'iwacu bari babazi icyo gihe, rega abakatolika urabizi habaho n'imiryango remezo guhera hasi, burya umuryango wose waba wuse
icyo gihe urabizi bagomba kufita ababyeyi bombi ba Katolika wende icyo gihe umuryango remezo wari utarabaho utarabaho ariko habagaho bakuru b'inama hasi batangaga amaraporo burya batangaga amaraporo nta kintu na kimwe babaga abapadiri batazi kandi papa yari umukatolika kuri pratika ku buryo bugaragara ntacyo dukomeze rero tujye mu iseminari ugeze mu iseminari tugezeyo njyanwe n'umubyara wanjye yitwaga Gregoire Hatayintwari bamwishe muri jenoside mubyara wanjye uvuga ngo mama mubire nyirasenge yigisha muri Kristrua iko I Nyanza yari umuprofeseri yo turagiye tugeze Butare tugezeyo tugiye muri direction masangamo padiri umusaza uvuga igifaransa cyinshi yari padiri umusoni yarize ibintu bya filologie romane cyangwa philosophie lettre ibintu nk'ibyo yari yarize Ruvera Nef mu Bubiligi asanze abaprofeseri b'abazungu benshi nibwo nari mbabonye barimo bagenda nibwo nari mbonye abazungu bigisha tugiyeyo nzogera zitangira kuvuga ubona ko narengeze mu buzima bushya ariko rero akidusiga aho ngaho batangiye ubwo batunyuzura icyo bita kunyuzura arabizi aza rero ngira naje numva ko ari ahantu y'Imana biga gure ne tuwaje na bibiliya ne shapure ko ari ahantu twiga by'amasengesho nyine no kwiga ku bibiliya gutyo nibyo numvaga ariko numvaga ko seminari nk'ibyo yigisha ariko sinkamenya ko ari ishuri ryigisha nk'ahandi yose nuko baratangiye baratunyuzuye badushyize hariya bati mujye gukoropa ahubwo bashyizeho bamennye isabune ya omo twese tukwikubita hasi numva byari uburyo bwo kuvanamo abanyeshuri ubunyamusozi mbese bagira hanyuzuraga cyane abanyeshuri bo muri ibyo bita aba kwinta urabona mu iseminari babaraga bacuritse mu wa mbere babitaga sizi mu latini uwa kabiri akita kwinta bigazamuka kwarita teritiya etsetera karinda mugera poezi muri senke mu retorike niko byari bimeze icyo gihe abakwinta rero kubera ko babaga baranyuzuye icyo gihe bazaga ari bo bakazi barivirira ariko bidakabije cyane ngo bagukubita kubaza amagambo kubaza ukabona basekeye rimwe batwitaga abaruru nyine ariko abahayisiyane ariko muri hayiti icyo gihe hari ikibazo hari politike nk'icyari ubu ngubu twitwaga abahayisiyane mu mwaka wa mbere nuko dutangira gutyo rero ubuzima za misa z'igifaransa ubwo nibwo bwa mbere ubwo isomo rya mbere mbona hinjiye umuzungu kazi yaraje aradidubuje numvamo bikeya umutima uratera ntibaranyirukanye ariko tugenda tumenyera finalement kwese kwarangije umuntu arimo yumva ibyo bavuga aramenyera burundu hanyuma wenda dusubire inyuma gato hari akari kanyisobwe mu iseminari ukora ikizami mu mpapuro wujuje hari ahantu hagaragara ikintu kijyanye n'ivangura amoko iki nta byari bihari cyane kuri ya seminari yacu yayoborwaga na Gahamanye izindi seminari pariko habagamo Memphis ikiganza kitagaragara cya leta ariko iwacu twe Gahamanye wowe baraga diyosezi ya Butare ari umututsi hari uko yabitwaraga abatutsi ahubwo twabaga Butare twari benshi n'abahutu twajyaga kungana tubyibuka twize gutora duwaye mu bihumbi oya igihumbi kimwe magana cyenda 90 turananganya bashaka no kunoma sinzi umwe wajemo arongera aragenda sinzi uko byagenze inde wajemo sinibuka neza umunyeshuri umwe waraje aratora dusubiyemo nka kangahe habaho diferanse y'ijwi rimwe nuko ariko twajyaga kungana ariko byabaga biri kriya ariko burya ngo na leta yagira amaseminari uburyo abanyeshuri bajyamo byabagaho nabyo naje kubimenya nyuma ariko Butare ntabwo byari cyane abatutsi niho twabonaga akanya niho twabonaga ariko nabwo hakajyamo bakeya batsinze babimerita kuko ntabwo hajyagamo bose
hajyagamo abindobanure niko byagendaga dafite amanota menshi amanota kandi nabwo mwaka wa mbere ubundi harengagaho bangahe udashoboye wagagize cya kabiri cyaragendaga babaga birukanye nk'icya kabiri cyose muri 80 dutangira numva twarageze mu wa kabiri tugeze hafi kimwe cya kabiri abandi babirukanye niki ubuzima bwo mu ishuri mu seminari muri petit seminari petit seminari rero nahasanze na petit seminari uko nagiye nibwira ko ari ahantu ha imana naho aho ha ibyo bintu by'amoko byarimo ha abanyeshuri twiganaga ndase navuga amazina yabo bamwe bashobora kuba abigiraga usanga aba habaye iyo minsi mikuru ya za demokarasi za kamarampaka ya minsi mikuru yabagaho cyane kamarampaka yabaga ku itariki 25 z'ukwa 9 aho demokarasi iyo ngiyo kuvanaho ubwami ku itariki 28 z'ukwa mbere iyo minsi yose uko uyize habaga yabagamo ugasanga baragucyurira habagamo inkuru abatutsi nge bajyaga banyita amajenerali menshi Ruganzu Rwabugiri amazina y'abami yose narayitwaga sore karekare rero ubona umuntu yakura saya tureture mu nda hato karekare hanyita Ruganzu hanyitaga Rwabugiri kandi ugasanga ababikwita batarigeze babona n'abantu hari na debat twiza gukora niga mu mwaka wa gatatu turimo turi ku meza dufungura hazamo ibintu bya ingenzi uko zateye muri 63 ngo zitera mu bweye no mu Bugesera kuriza kwitwa Caporal Nyandwi nuko umwe arambaza ati se izo ngenzi zari bande umwe twiganaga umuhutu twiganaga ati izo ngenzi mwumva zari zande bande vita ducecekera mwumva ngo aracecekera ngo se si bene wanyu babatutse urumva byari birimo ariko nge birantangaza ukuntu mu kigo cy'abihaye Imana nk'icyo byabagamo ariko byabagamo maze gukura noneho uko agenda nawe ntabwo ntimubona ariko harimo n'abandi ubu bari no mu buyobozi nze nabo batari beza twigaho ngaho bimaze ko kugera nko muri za 1988 nibwo natangiye kubibona cyane ko harimo ikibazo kitari icyambabaje ni Musenyeri Muvara bamwambura kuba Musenyeri tureke kugera aho nga Muvara nawe turaza kumugeraho yenda ariko icyo gihe nigaga mu seminari kandi twari twarateguye twanatanze manipa yo kwikorera intebe bakora ahantu bazabigirira amahema iki wigaga mu wakanga kandi nduva muri 89 nigaga mu mwaka wa 4 ndabyibuka rwose ariko cyumweru hari mu bihe bya Pasika ariko niba nibuka kuko icyo gihe Musenyeri Gahamanya yashakaga kora ko diyoseze yari nini yari ifite ibice bya prefetura ya Gitarama harimo paruwasi ya Gatagara ya Nzuki bitarajya muri Kabgayi buri muri Kabgayi byari muri Butare hakazamo Gikongoro yose hakazamo na Butare yari diyoseze nini rero Kamanya ni pariko yari ageze mu gihe kizabukuru avuga ati nkeneye umufasha eneve ko guziriyeri wamfasha icyo gihe Muvara rero wari warahisemo icyo gihe Muvara mwibuka yajya gatanga n'ibiganiro kuri Kiliziya cyo bita Chronique Catholique cyari ibiganiro byajya gatanga cyane Muvara ikindi kandi nari muzo nuko twakomokaga muri komini imwe aho yari umukomine Murama ariko we yavuye muri diyoseze ya Muyunzwe Murama ni kiriya gicuga ni gitwe hirya hari winjira mu seminari ya diyoseze ya Muyunzwe nakuye ari paruwasi ya Muyunzwe iri mu cyari komine Masango winjira mu seminari naho ngaho winjiriye muri iyo paruwasi umva ni hepfo yacu uyu ugeze igitwe waba Muvara ni hakurya anitwa muri Rugobe abaza kurikira iki kiganiro yenda batigeze bumva ibindi biganiro twakoze ku izingiro Muvara Felesiane twamugarutseho Musenyeri Archeveque Ntinyurwa icyo gihe yambwiye yuko Muvara bamuburije kuba Musenyeri kuko ari umututsi hanyuma byabaye muri 89 mu kwezi mu ntango z'ukwa 4 nibyo kuko twari mu biruhuko bya Pasika niba nibuka neza hari kuwa gatanu vendredi makuru ya saa 2 y'igifaransa na saa 2 y'igifaransa babivuze yuko Muvara atakibaye Musenyeri
mu gifaransa bavuga ngo pour ses personnel ku mpamvu ze bwite ariko ntago byari byo ibyo na harimo n'abapadiri barimo babiri icyo gihe wenda tuvuge ku yandi bwo ntegerwa bikubwiye ariko muvari cyo bakoze nuko bafomanse ikintu bamubeshyira ngo yabyaranye n'umudamu wari butare ngo witwa Nyirandege yes bavuga ngo wabyaranye babwira uwo mudamu ngo byandike yandike barabyandika babyohereza Roma so muvara wasenyera bamwe baramubwira namusenyera uzinda nayo ibyumba yari arimo bamujyana Roma ngo ajye kubyemera muvara ngo ajye kwemera yuko atakibaye musenyera kwibeshyera ngo ko yakosheje ariko ntabwo byari byo kuko uwo Nyirandege yari yabyaranye n'umuganga hano muri Seashika icyo gihe yitwaga Seashika ni ubungubu w'umurundi ngo babyaranye uwo mwana amaperereza yaje kubigaragaza nyuma ariko byarangiye baramubujije ku icyo gihe na Seneri Jure byari ubushakashatsi bwakoze uzasome igitabo cya Dr Bizimana inzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi abapadiri bari babirimo n'amazina arimo ko banamaze yuko muvara amaze kwegurira bagiye ngo muri procure bishimira butare banywa inzoga birenze birahure bya byere harimo n'umupadiri wa Katuwarusha wari urimo muri iyo kompro ni byinshi ni benshi intagondwa z'abahutu zaba byarambabaje cyane nibwo natangira no mu isemera ari kumva byarambabaje cyane icyo gihe byarambabaje no ku iyo racisme niyo yambaba extremisme niyo yambabaje cyane niga no mu isemera nibuka ko najyaga nandika n'inyandiko nkazikira muri hahandi bapibiliya kandi kangaragaza garengana abatutsi bakorerwa abize mu seminari butare barabize n'abagenzi banjye bakambwira bati abantu bazakwica harimo n'ababwira ngo bazanyica kandi ahubwo bapfuye 94 bageraga ubwoba kuba benshi abenshi banapfuye 94 bati ariko ibyo bintu n'ubwihazi ibi bintu nk'inkotere zitari 94 nabyibuka hari za publication najyaga nkura nkazandika no muri no mu marovi Herovia b'abanyeshuri y'abarovia bakatolika nabo hari n'inyandiko nize gusohoramo nk'iyo ngiyo n'amagana karengana kari mu Rwanda kabiri yabica abatutsi muri 92 hari inyandiko nize kwandika niga mu seminari que les gens qui disent la vérité cessent d'être opprimés no vuga ngo abantu igihe kirageze ko abantu bavugisha ukuri barekwa kurenganywa ku icyo kintu numva naracyanditse wagipubliye bwa mbere nagipubliyaga hariya bapubliye impapuro bafishe mu iseminari ndabyise kubera ko padiri Modeste mu ngora reba yize kuza muri refectoire na publiye icyo kintu cyase bonaho kitateze intention ndetse aranampamagara ati ibi bintu ntabwo ari byo ntukabyandika ngaha n'undi mu professeur watwigishaga igifaransa yitwaga Frodoir Sentama ndabyibuka iza kumbwira ati ibi bintu ariko icyo gihe yampamagaye na publiye yindi mu cyongereza yari nka poem ariko igaragara iyo bisomaga wabonaga icyo bishaka kuvuga arambwira ati ibi bintu ntabwo ari byo turabona urubyiruko rugira fanatisme nyinshi bishobora gutera ibibazo tuzajye witonda nawe baramwishe 94 profeseri b'abatutsi benshi barishwe 94 ahubwo ndumva nta n'uwo wasigaye uko mbese banza ari karure twabigishaga imibare niwe nziba wararokotse ariko abandi barabishe 94 bose tube turetse kugera 94 ahubwo nari ntangiye kuvuga nti muvara Felician yagambaniwe n'intagondwa z'abahutu zabaga muri kiliziya gatolika kuko bari barimo abapadiri bamwe na bamwe bavugamo abapadiri bamwe na bamwe icyo gitabo uzababonamo barimo oya gena bikoze ubushakashatsi ndabizi bamugambaniye bamubeshyera ariko harimo na baba gusora oya ukuboko k'ubutegetsi kwari kurimo n'inzego z'iperereza zari zibirimo ntabwo kira kintu cyari kuba inzego z'iperereza zitabiri cyane bari babirimo rwose ahubwo tuve mu iseminari tugere urangiza iseminari byagenze bite kugira ngo ukomeze urenge mu iseminari urabona yo tujya kurangiza iseminari ariko reka dusubire muri 90 neza inkotanyi zitera muri 90 zateye hari ku wa mbere tugiye kwiga isomo ry'igifaransa ndakeka umwarimu umwe yatubwiye ati u Rwanda rwatewe n'abantu bakomeye bafite ingabo zikomeye ubwo dutangira kumva za RF
bajyaga batubuza kumva n'amaradiyo muri dortoir kandi tuyafite tutangira kumva za RFI ku bintu bimeze bukeye ku itariki ya kabiri z'ukwa cumi iyo ni etape ikomeye ntari gusimbuka nari nyibagiwe byari kuba bibabasha turimo twiburosa mu gitondo tugiye kubona abasirikare baraje mu kigo za dortoir bareba kwahise batwara abaprofeseri bose abo bahutu n'abatutsi bose baratwaye abazungu nibo batatwaye bigeze nimugoroba tubona abo bahutu nibo barimo bagaruka aho abatutsi barahasigara bano bafunza padiri Moses yari afashwe harimo abo barekuye bamwe ariko harimo abasigayemo padiri Moses asigaramo Rutsindura Alphonse n'abandi barabafunze hafi amezi atanu ku icyo gihe ariko twananamaze igihembwe cya mbere tutiga dukina ugasoma ugakina nibyo hari ibintu bikomeye cyane hari ibihe bikomeye pe nibuka yuko icyo gihe namusengera Gahamanyi yaje guhosha arimo umwuka mubi mu iseminari yaraje ariko ubwo gihe yaje nyuma muri 1991 ko muri 1991 igihembwe cya mbere twakimaze tutiga ubwo kugira ngo tujye mu biruhuko bya Noheli twagombaga kujya gushaka ibyo bitaga resepas icyo gihe nta modoka yanagendaga tukagenda byibuka ndagenda gusaba resepas mu mujyi wa Butare twarajyaga kuri komine kuri prefecture niba nibuka neza prefecture niho twajyaga ngeze kuri foko umusirikare wo kwa Byarimana arantangira byagaragaraga ko ntashidikanywagaho rwose kubona ibyo bita profile features z'abatutsi nari nzuzushe uburebure imisaya kifinyere mu mazi umuntu amaze yakura burya agenda ahinduka urumva arahogara abwira mugenzi ngo wabonye bwa bwoko mugiye ngiye gushaka resepas ngo bigaye ngo mwisemera ngo muri za nyenzi wiga mwisemera yuko Rwanda aya muri za nyenzi kuko yambwiye ndabyibuka turagenda fashe resepas ubwo igihe cyo gutaha rero abantu bose bavuka mbere biriya bice za Gatagara za Nyanza Gitwe abenshi biga muri za groupe scolaire hehe urebye ninjye wari mukuru dutumanaho kuko twabigenje ntiwabimenya ubwo tuje Butare mu gitondo kare tumaze gusamura kati bajyaga ba seminari igihe bajyaga baduha n'umugati bakawudupfunyikira niba nibuka neza hari igihe bajyaga bawudupfunyikira ngira abana rero nizere ko mutazanye ibintu byinshi tugiye gukora urugendo kuva Butare kugera Nyanza n'amaguru nta modoka yagendaga icyo gihe turazinduka kare saa kumi n'ebyiri twari tuzamutse turagenda burya hari urugendo rurerure tugeze hari Gahana aho bita kuri Arete hari ugana cyari komine Ntyazo haje imodoka ya gisirikare ibona turi abanyeshuri benshi bagera nko kuri 70 bavuka muri biriya bice Gatagara Ruhango Nyanza Gitwe Masango hakurya twari benshi uko turatega umusirikare nawe wari utwaye yari imodoka zimeze nka kera bazitaga seteya zo kwa Byarimana ni nka tata za nyuma so ko seteya abona ari ibimodoka bikomeye cyane byari ibimodoka by'ababirigi arahagarara abona ari imodoka yaritwaye nk'ibikoresho nta musirikare ururimo inyuma aratwayemo ibintu birimo amahema abona ati bana turi mujye hejuru ati muri abanyeshuri ati mujye hejuru kandi yarabibonaga turi abanyeshuri turazamutse n'udukapu twacu tujyamo hejuru aratuzanye abatahaga inshi ya Nyanza na Gitwe tuviramo harya kubigega abandi baza Gatagara Mayaga arabakomezanya Mayaga uravuga yamuyira hurya na za Ruhanga arabakomezanya dusigara turi nk'abana nka 15 bavuga bajyaga Nyanza abandi bamanuka za Gitwe muri biriya bice mbese turaza turagenda twagiye twanonnye inzara yatwishe ariko nari mfite amafaranga 1000 mbwira abana nimuze kubasengera amafaranga 1000 ya kera ari amafaranga menshi cyane
tubona hari Nyanza mu mujyi habaga amaresitora atanagurisha amafaranga menshi fanta ari 21 niba nibuka tugenda abagura ibiryo abana turariye turaje dukomeje urugendo urumva nasigaje ibindi birometero abona kuva Nyanza ugera aho ugera za mpanga iri nk'ibirometero 7 kuva impanga ujya mu nkomero nk'ibirometero 3 urumva nasigaje izindi nka kilometero 10 zo kugenda n'amaguru murabyumva kandi hari n'abandi bari batazawuhanda kure nanone bakigenda turagenda nageze mu rugo hafi mu masaha 11 n'igice za nimugoroba hari abandi nabo bakomeza urugendo bakomeza hirya za bajya za Masango tugeze aho rero dusanga hari amabwiriza y'uko ngo nta muntu ugomba kwegerana n'undi Ubwese cyaje wa murama gasigwa Venusiere yaravuyeho hariho witwa Pascal hari mu kwe kwezo hari mu kwezi kwa 12 muri 90 hari amarondo ibintu birakomeye uvugwa ni rwigema doko icyo gihe rero noneho kuko habaga mu makomine kera habaga ibyo bitaga amarehenyu z'abanyeshuri inama z'abanyeshuri z'abagabo mu biruhuko ariko n'ubu bazabikore ni byiza ibi nabonye bya abanyeshuri bakora bya cabakaye n'iki bira akarere kagiye gatumira abanyeshuri kakabaganiriza bakamenya abo banyeshuri bavuka mu karere bari bo byaba byiza njye nabonaga byarafashaga icyo gihe rero ni mu mwaka wa 5 nanjye wayoboraga abanyeshuri ba komine murama nabo yo hafi imyaka nabayoboye kuva niga mu mwaka wa 4 urumva nari mbayoboye hafi imyaka 4 3 gutyo noneho burugumetsara arantumira atariko uze kuza tuvugana bukeye bwaho hari samedi ampa amatangazo ati iryo zarijyane muri katolike ejo barivuge irindi uzarijyane urijyane mu badivantisti gitwe irindi rijyane mu nkomero hari intara y'abadivantisti yari hari nawe mu nkomero aho ngaho hafi sinzi niba mu badivantisti terminoloji babyita intara ariko gitwe niho hari hakomeye ariko mu nkomero hari urundi rusengero mbajyane yarambwira ati itangazo ni ukugira ngo ku wa mbere ari abanyeshuri biga kaminuza ari n'abiga segondere mwese muzaze dukorane nabo ndabajyane kwa mbere twaraje kuko inama yaremesha no mu gifaransa nabyuka abayitabiriye ari abanyarwanda twese yayiyoboye mu gifaransa kandi abayitabiriye ari abanyeshuri b'abanyarwanda yaremesheje mu gifaransa rwose ijambo yayiremesheje yose mu gifaransa reka tutware abanyarwanda twese nuko reka da yararize mu assistant medical niba nibuka yaravuga muri komine muri amerika hirya uganda za gikongoro hari nka za cyabakamye ubungubu cyabakamye ubu niwe murenge uganda uburenze mpanga ugenda hirya uganda gikongoro neza hafi uburebana mwugo hakurya kajamari ijambo yavuze mu gifaransa ngo abantu bafite ngo ni langue pendante yararimo atubwira ngo ntabwo nshaka yuko muzajya abanyeshuri ndabazi ibiganiro byanyu sinshaka ko mubwira abaturage ibintu mwumvise kuri za RFI sinshaka ko mubivuga mutazasubirisha wenda kugira ngo tumere nk'abinjiye muri iyo nama ku murongo w'ibyigwa hari iki n'iki urebye yari nk'ingingo imwe byari ukubwira abanyeshuri ubwo uko bazitwara muri icyo gihe mu biruhuko muri icyo gihe aho ati sinshaka yuko abaturage bazasubiranamo bitewe n'amagambo muvuga ibyo mwumvise kuri za RFI ibyo mubareba mu mafilimi ibyo muzajya mubiganira ariko hagati yanyu sinshaka ko uzabibwira abaturage azabibona ishyano byari nka briefing uvuga ngo mwiritwara muto muri icyo gihe kurera tubwira ati ntabyo mugomba kuvuga kuko nicaranye nabo imbere arimo aravuga nk'uyobora abanyeshuri nyine wambaza utari kuki bampitagamo kandi ni umututsi ntamenye ko habaga amatora tusempe genda bashobora kuba barantoye mbere iyo 90 itaraza nabyo mu byo ni kuko nasimbuye utwa Gakunze Edouard twari duturanye nawe iwacu yiga muri Saint André muri mathe physique niwe nasimbuye icyo gihe
ni nawe wanamproposhe ati njye mbona Vitali yabasha kuyobora mbareho dukomezanya gutyo kuyoborana n'abo bantu b'abayobozi bategetse bo kwa Byarimana wenda abatari bariho icyo gihe n'abandi batabasha batabyumva twibutse ko kuva muri presidence ukagera ku rwego rw'umudugudu icyo twitaga serire bari abahutu gusa cyane weho nk'umuntu wabaga muri iyo societe wayobora gute cyane ndahashobora ko kuba nk'agatutsi kamwe bakaba bamugize nka responsable wa serire papa nduva yarize kuba responsable wa serire n'ubishyira mu mibare uraza gusanga nta barimo reka hari 00 ni nk'agatonyanga mu nyanja bari bake cyane niyo mpamvu umuntu avuga ko nta bari bake usibye yenda hamashyaka zenuho batangiye gushyira abatutsi bake muri za PL n'abandi nuko hari iyo impinduka y'amashyaka ariko no kubera igitutu cy'inkota igitutu cy'inkotanye nta kindi wenda tureke igihe cy'amashyaka tube turetse kuhagera tukiraho ngaho ubwo burugumestri yangaga ko muvuga ayo makuru mwumvise y'ukuri tugaha ukuri abaturage kuko inkotanyi bazitaga ko ari ibisimba bifite imirizo ate n'amatwi atendera abanyeshuri rero bumva za RFI n'amaradiyo hanze za BBC BBC buryo yaranavugaga amakuru cyane yatagaga amakuru cyane kurenza na RFI ahubwo cyane radiyo Vatikani yarabivugaga cyane BBC buryo muri radiyo yakira ni igitangazamakuru buryo kirenza na za RFI ni icyakira muri zambiri wisa BBC buryo British Broadcasting Corporation ni yakira cyane yajya bivuga ahubwo n'amakuru ku rugamba mu ntambara ya kabiri y'isi n'abadage babanaze bakayumva kuko niyo yatangaga amakuru nyayo ifite n'abantu bagiye barabita ari journaliste de combat bagiye kurebaho ibintu bibera kuri tele abanyamakuru bajyana n'abasirikare cyane ku rugamba akaza ufata inkuru nyayo y'ahantu yigereye kuko ibintu biba BBC rero burya ni igitangazamakuru gikomeye icyo gihe rero atinyaga burubese ati none niko turimo tubwira abaturage ibi ngibi abanyeshuri bamutse bagiye mu baturage bakabwira verisiri iyo byagenda bite nicyo mbona njyewe kuvuga ngo gusubiranamo ko abaturage leta itabishatse ntibishoboka ahubwo nicyo bangaga yuko kukuri abanyeshuri bakugaragaza baramutse babwiye abaturage batari ko ibiri bavuga ko inkotanyi bafite imirizo n'amatwi atendera si byo ni abanyarwanda b'abana b'abatutsi bahunze za 59 bashaka kugaruka iwabo leta yanze ko bagaruka bivuze ngo iyo nama ntabwo yabaye muri iyo komine gusa yabaye nko mu makomine yose mu Rwanda yabaye mu makomine yose kuko burugumese ntabwo yafatiye initiative buriya atari ibintu byavuye hejuru biratangaje ukuntu BBC bifite ayo makuru yose ariko uyu munsi none ikaba ipfobya jenoside yakorewe abatutsi ntiwamenya ibintu bihora bihinda kurika yatanga inkuru yuzuye kurenza ya RFI ni ibinyamakuru byombi rwose ariko burya BBC yatanga ya nkuru yunguruye pe iyo wayumvaga wumvaga ko ugiranyije ayo makuru yombi BBC ayayo akungahaye kurenza RFI uko byari bimeze no muri jenoside yakorewe abatutsi hari umunyamakuru nyuma ya reseti avril hari umunyamakuru wa BBC nibagiwe izina rye ngo yaravuze ngo uyu urebye ikiriho kiba mu Rwanda ni umwanya mwiza leta ibonye wo kwica abatutsi cyane bo barabivugaga rwose yara ditara ryaga iminwa abonaga yavugaga amakuru ukware nta gihinduyeho dukomeze rero ubwo waje kuva hagataho tubanze dusobanurira abantu resepasi wavuze resepasi hari abana cyangwa abandi bantu bazayumva papuro rw'inzira rwatuma guva muri komini ujya mu yindi kandi mu Rwanda kandi birani nabyo bibiri tuza kugera byanageze ne muri jenoside byatumye n'abatutsi burya bananicwa abenshi ntibari bazi n'i Kigali naho wajya ni bose bakubuje kuva muri komini ujya mu yindi wanahunga gute buriya no gutahunga abantu ngo bahunge indege kigwa harimo n'abenshi batashobora guhunga ko atamenyaga n'ahajya harya twageze muri 94 resepasi igikoreshwa oya nyuma nduva banza yaraje kuvanwaho n'ariya mashyaka yaje kuvanwaho n'igitutu cy'inkotanyi yego ariko rero kuva yavaho se byatumye se kubwa abantu batembera ngo bajye he kuba bari barabakumiriye kumva mbere umuntu ntamenye ahantu ajya nabyo buriya byatumye n'umuntu n'uwanahunga buriya ikintu nakana atabishobora wari guhunga ujya hese
utabajije kuvanga hari umuntu wapfa agataragira Kigali cyangwa ataragira mu yindi komine baturanye ugasanga umuntu ari muri komine marama komine masango ntayize cyangwa se komine tamwenda hajya mu isoko da ariko ugasanga atahase ntamenya aho hantu cyo ibyo nabyo rero mbona byaratumye aba no muri genocide byaratumye hari uruhare byageze yo gutuma n'abatutsi bicwa buriya no hari utarashobora no guhunga umenya hacyo cyo mbona byarabaye urugose sinzi ngo umufutu wigeze kubanga abatutsi azabakorera icyo bita carnage intellectuel kubica mu bwenge cyane ubanza aricyo cyabaye icyo gihe genocide intellectuel nayo bahunyire bibaho turaza nibukije ahubwo blague du icyarakane ijya gutangira wari burugumetsiri witwa na ko ari conseil wa runyengano witwaga barisize ngo abwira abahutse ati nimutange ku mazi tubatutse burya bagira inyota tubatutse bagira inyota mutange ku mazi hari amari bahose urumva bari bafite inyigisho bigishijwe kuva kera yenda nayo ngeze hirya tutarahagera hanyuma rero ubwo ibiruhuko birarangiye tugiye mu gihembwe cya kabiri twahuye na kaga gakomeye cyane ya masomo y'igihembwe cya mbere nayo cya kabiri twayize mu gihembwe kimwe cyabaye ngombwa ko diyoseze ya Butare ifata abarimu bamwe bigisha muri kaminuza y'u Rwanda Nyakinama n'iruhande baza kwigisha murabyumva harimo n'abarimu bamwe bavuye i Burayi nibo nibuka umupadiri wigaga hanze bati ngino ugaruka wigishe ndabona ibintu byahindutse n'igihe na padiri Musada yaje yigaga mu Butaliyani hanze ubwo bamugaruye ari muri doktora aza kwigisha cyo genda byibuka ko yaranambere urebye Musada nawe ari nka père spirituel wanjye kwa yagira ati afana na Rubwejanga musenyeri kare mu Rubwejanga nawe yavukaga hari muri Murama sanyabinyenga umva rero nawe muse ndamuze cyane aho ngaho urumva mu seminari mwagize amahirwe kuko mwiga mwari mwegamiye umugabo ukomeye ubwo wavuga ko abandi banyeshuri bigaga mu yandi mashuri babayeho bate bo mu seminari urebye nta uko byari bimeze nta hari abapadiri babatutse benshi oya ndavuga ikijyanye na ane academique eh urimo uravuga warombajije uko byari bimeze ane academique ko cyo giye twararwaye turashira twageze abanyeshuri abari mu ruhande baraje nabandi badubombarida amatiyeri koko baratwigisha baradupompa ahana bararwara biro munaniro ariko icyo shaka kugeraho ibyenda byo kwiga bi byari na ngombwa ni igihe inkotanyi zafataga Ruhengeri ni 91 wigaga amakanga mwaka wa gatanu hari ibibazo bikomeye habaye umwuka mubi mu kigo abanyeshuri b'abahutu baravuga bakwiza impuha ngo abatutsi barashaka kutwica ndabyibuka abapadiri baza gusaka mu nijoro batubyutsa muri dortoir ngo basaka ibyuma mu mavarisi ndabyibuka ibyo ntabwo nabyibagirwa izo mpuha habaye ibintu bibi cyane ku buryo namusenyeri gahamanya yaje mu gitondo aje nko guhosha ibintu murimo bana nko kugarura umwuka mwiza mbese hashemaga bashatse no kujya mu nkotanyi naho bibi ikibazo ndabyibuka twagomba kugenda ariko icyo gihe ndaza kurwara muri infirmary njya muri infirmary ndarwara malaria ariko abandi barara bagenda bagiye babafatira ahantu bashaka kujya Burundi mu rufunzo icyo gihe habaye ibibazo bikomeye nabwo mu kigo umupadiri watwangaga cyane yitwaga Benoit wari turuze pare yavugaga ku gisagara yari umu extremiste byaragaragaraga numva nabona ni video azambona yuko simpamye yuko muri genocide yari yaragiye kwiga ibintu bya biologie turuze n'ubundi hari mu Bufaransa ariko icyo gihe muri ibyo bihe ntabwo yatubereye umwana mwiza bonaga birimo cyane bona tugere aho urangiza seminari rero seminari ubwo twayirangije nayirangije muri 92 mu kwezi kwa gatandatu barera ariko kujya kurangiza seminari urabyumva mbere yo kurangiza hari ibyo bakubaza bati umva uzakomeza kujya mu seminari nkuru cyangwa
ngikora ko narahuzwa wa padri bitewe n'ibyo yadukoreraga niyo rasizime nabonye mu seminari mu kigo kitari na ngombwa yo kwibamo abanyeshuri bagenzi bacu ibyo badukoreraga gusa harimo n'abahindutse bari no mu buyobozi nzi hano nibarebe iyi video ndumva ntababeshyira barabise ariko kuba bari mu buyobozi bw'igihugu bakaba barahindutse n'ibyiza ariko ibyo badukoreraga ntago ari byiza bazina batwita baririmba za ndirimbo zaba muri classe harimo ibintu nyine ubona karirimba za ndirimbo zaba bikindi turimo twiga wana harimo ibintu bloke ebyiri zihanganye kuko mu buryo bugaragara urumva icyo gihe Musenyeri ambaza Gahamanyi yakubazaga inshuro ebyiri mu kaganiro ya mbere ubundi akazamubwira njye namuhakaniye ko nazaba padiri kandi nabyo mu byatumye ntawe umupadiri ibyo birimo sinamubwiye impamvu nababwiye ko nzakorera kiliziya ndazabyarira kiliziya arambaza ati se niba wanze kuba padiri nicyo kivuga ko umwana uzabyara we yamba habanzaga dabo padiri rekitori niwe wabanzaga kukubaza yakubaza ubundi ukamuhakanira cyangwa ukamwemerera nyuma Musenyeri akaza akakubaza inshuro ya kabiri padiri Musenyeri Gahamanyi ko yambajije ndamubwira ati iwanyu ndahazi mu nkomere munsi hafi hari ikibuga cy'umupira yabaga afite amakuru yose ndamubwira ndi rero ndabona ntoya ntizakunda kiliziya nti kandi seminari ndumva itarira abantu b'abapadiri gusa irirana na leta ubu rero mwaduhaye tuzakorera n'iki gihugu nuko ariko nabyo mu byatumye nzinuka icyo kintu cyamuvara cyaramubaje n'izindi asasinarira mu padiri witwa Gasinda mbiwe bamwica nabwo nkiga mu seminari bamwicira mu rwabo imodoka imugonga mu gitondo agiye mu nama y'itangazamakuru kandi nawe yavukaga inyabinyenge wacu nabyo byarambabasha yari n'umuhutu ari kuvugisha ukuri urumva byarambabasha ariko bamuhuraga ukuri kwe nizasasina zagendaga kwa Bigirimana bakura ba Nyiramutarambirwa Ferikura babica urabyibuka bice Diane Fosera mudamu wakoraga mu by'ingagi umunyamerika bamuhora yuko yabaregaga yuko bagurishaga ibyana by'ingagi babyibuka byigeze kuba babishyize muri babiteye ikinya bikajya muri ngo bigafatirwa mu nzira reka da byari mu ndege hano muri Sabena igiye guhaguruka igira ikibazo bibangwa ko abapiloti bongera kuyijyana kugira kuyigusha kugira ngo babone ikibazo tugusha rero cya kinyibwo cyagiye bakora indege ikinya cyahise gishira muri bya byana by'ingagi bitangira gusakusa isa kujira no bahamagara izindi rero kuri iperereza bazarebe kubavuga yuko zedi zigira nyirazo n'undi muzungu witwa Colette w'umubirigi ariwe bafataga ibyo byana by'ingagi bakajya kubigurisha Diane Fosse rero gatanga atari Breckman noneho bakajya kubigurisha mu bubirigi ntaguraga amadolari menshi noneho uwo mudamu rero Diane Fosse agatanga raporo kuba yarishwe n'ubundi yishwe n'umuntu amutemye n'umuhoro amusanze aryamye biragaragara yuko ari leta yamwicishije cyangwa se abantu bo muri icyo gihe muri leta bamwicishije kubira ibyo bintu yavugaga agiye nabisomye muri raporo yakozwe Nandera ariko bigaragara ko bamukozeho iperereza bavuga ko ari zedi zigira nyirazo bamwicishije musaza wa Gatakanziga cyane kuko icyo gihe zedi yabanje kuba prefe ku Kibuye bamwimurira mu Ruhengeri ipo ariko banamwimurira ahonga kugira ngo akore niyo business dukomeze rero mwise ugeze muri kaminuza oya sindahagera ubwo ndangije umukozi kwa gatandatu icyenda na kabiri ntabwo nagiye muri kaminuza kujya muri kaminuza sawagira ngo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye kuko nagiye hamwe babanza gushyiraho lisite kuri perefegitura ibyo bitaga rezadimisibura bemerewe kuzajya muri kaminuza y'u Rwanda njyayo igitarama mbona ndi mu badimisibure nyuma puruse ndayibura si ukuntu byagendaga kandi najya kubona abantu b'abatutsi bamwe twiganaga nkabona barigazanya kinama abandi iruhande barazifite biranyubara ariko naje kumenya nyuma yuko burya
habagamo no gutereta bourse bagatanga amafaranga za rusko iruhande banza baratanga 150 ijya nko mu bourse bagatanga 100 ijya ahandi gutyo abantu bakoraga barabize bakoraga muri ministres muri ministeri yarishinzwe by'amashuri makuru n'ubushakashatsi byabagamo byagamo bikanyobera sara abantu zitwiganaga mba nabagiye harimo ikibazo rwose nyuma rero ubwo ariko rero ntarajya naho ngaho nkije muri sizi murabona yo wagendaga mu biruhuko ujyanye birete ugomba kwisinyisha kuri padiri mukuru nari nibagiye kukikubwira credo la paroisse padiri mukuru wa paroisse yagomba gusinyira naho ababyeyi hari kuri birete ahantu hari ahasinywa na padiri mukuru n'ababyeyi bawe urumva rero wagomba buri gihembwe kujya kureba padiri mukuru ukamwereka birete yahuba za gatagara nibwo niho najyaga nyine harimo ngiye gusinyisha nega mu wa gatandatu hari umupadiri wari warahemereye w'umuzungu witwa Garipol yari umwe Espanyol imwe yampaye lift arambwira ngo ariko kufite amaguru maremare bivuze padiri kugira amaguru maremare hari ikibazo irimo oya ni ikibazo ufite amaguru maremare ase umupadiri yumva zibi ariko Rupol nabaje no kubimenya nyuma yuko baje no kumwirukana hari yaje kuva mu Rwanda nabwo ari mu bintu ibyo ngibyo byo kwicisha amacakubiri umupadiri yari n'umupadiri wabaye ahantu yitwa za Nyarusange hano za Muhanga akora n'ibikorwa byinshi ariko ashobora kuba yanasubiye iwabo muri Espagne bitewe n'ibyo bintu by'amacakubiri by'extremisme nyuma ya jenoside ariko nawe mu batumye ntajya mu iseminari nkuru abamo kuko njye naravuze nti aba bantu niba bavuga ngo badutoza kwigisha Imana kambonere bo bagira bindi bi baza kubona ibyo bakoreye mu Vara byaranambabaje cyane ngo nese nanga iki bitwa ubupadiri bisezeraho gutyo waje kujya muri kaminuza bigenze bite nyuma ya jenoside 95 nibwo wagiye muri kaminuza nibwo nagiye muri kaminuza ariko rero naho icyo gihe twari dusimbutse ndetape ubwo hari abanyeshuri bamwe twiganaga mu iseminari barampamagaye bati waje bigishaga amafurere mariste isafe niho bampamagaye bati waje ko hari akazi ukaza kwigisha nagiye kwigisha isafe mu frere mariste nko mu kwezi kwa mbere 1993 niho nagiyeyo kugira 1994 bo icyo gihe rero nabo ndabyibuka ariko nabo Butare habaye umwuka mubi nigisha isafe ndabyibuka hari ibintu ebyiri ntazibagirwa iya mbere bica ndadaye muri 1993 mu kwezi kwa cumi Butare hari umwuka mubi cyane wajya n'ahantu ugiye ahantu mu kugura nk'ikintu muri butike cyangwa muri resitora cyangwa ahandi ukabona abo umututsi baragututse hari n'uwize kumbwira mbonye ati rotutse mauvais par nature abivuga ututsi ni mubi muri kamere barakaye hari n'abaprofesori babo b'abarundi twigishanyagayo icyo gihe dada yatsinda abo bitaga ibihazi dada yatsinda bakoze umunsi mukuru njyayo babajene babona ni umututsi ndiyo ariko harimo umwari ufite umugore w'umututsi kazi w'umufurodebo njyayo harimo bishimira intsinzi dada yatsinze amatora bazana byirindi nta nizo namwe kuganira icyo gihe amayisoda sinamwaga byiri icyo gihe nazinyoye imbere nyuma ya jenoside sinamwaga inzoga pratikema mbere ya nta niyo nanywaga rwose byari nko gusoma nk'akarahure ka bagenzi bambwira bati soma aho wumve ko bimera ibintu nk'ibyo ngibyo bati soma aho utazabimbwa nibwo ko nananyweyeho rimwe ndara numva nzengerezwa bimerera nabi cyane wumva uburere butembera icyo gihe muri za 93 hari uwambwira ati soma aho wumve rwose ati buri uzamenyera urebye nta nizoga nanywaga njyeho ngaho ariko babajene ibyo biganiro baganiraga kubera ko bamonye ko ndi umututsi ibiganiro baganiraga basa nk'aho bahindiye babona ko hakuntu uhura n'abantu baganiraga kuri teme iyi ngiyi bagahita bahindura teme bakavuga ibindi bintu bakavuga nka klima kandi baganiraga ibindi bintu ariko ndabibona ari nyine mukuru narashishozaga ari mukuru icyo gihe ubwo ndahije nataha
ndade hapfiri rero nho nabibonye yuko ibutare hari umwuka mu bipe umwuka ndeve no maruvuze ne ndeve no maruvuze ne ndeve no mabica gatabase hari mu kwezi kwa kabiri muri 1994 hose nzabyibagirwa byari bibi cyane abakombozi ubwo bashitangiye guhiga abantu bo mu majyaruguru baba bakiga bose wenda kugira ngo byumvikane neza leta MRND interahamwe zishe wari ukuriye PSD witwaga Gatabazi abakombozi nabo yari ministre wa nk'ibikorwa remezo by'ubungu militrape niba nibwo abakombozi nabo bahita bategwa wari ukuriye CDR witwa Bucyana cyangugo ibyo byabaye rwose grand jour narabibonaga cyanabaye nibuka imodoka ya Bucyana abantu umuza za save za gatokina bikoreye amapine bayibaza bamwe bikoreye amapine abandi bikoreye kinera bibonaga ariko icyo giye mu gitondo hari umu professeur twigishanyaga witwaga Eugene ugishaba biologie ari umunyaruhengeri wakiye mu gitondo abakombozi baza kumureba kibo bari kumuhitana birumvikana basanze yarayagiye kuko urebye ko bavuga yuko ari nabana bo uriya murumuna wa Habyarimana witwa bararengana Serafin hari umwana we niga mu seminari wizaga mu seminari ko nayo ndi he nayo ndi yigaga nko hasi ngira ndi mu myaka yo hejuru abana be harimo n'umukobwa we wigaga isave mu hari abita muri Saint Bernadette mu bijangwe siko bahita icyo gihe Saint Bernadette Saint Bernadette wahitaga mu bijangwe kera icyo gihe n'indege yaraje kubafata ya helicopter zo kubatwara mu gicuku bako byari bikomeye n'abantu bo muri zari bari bahari bamwe cyari bikomeye cyane icyo gihe rero sinzabyibagirwa hari ibibazo ko mu kigwaje n'umwuka mubi ndabyibuka ngiye kwigisha isomo rya nimugoroba wigishaga abanyeshuri ukabona kubera tension yari iri mu kigo harimo n'abantu baba déplacés de guerre muri abanyeshuri bari baravuye muri iriya zone oya zone ya FPR yafataga aho bitanga ngo déplacés de guerre muri abanyeshuri bageze uruhare muri genocide cyane ari za cyangugo n'ahandi hose bagiye bica abantu ntiwazanaga imyo tension mu kigo cyane ngiye kwigisha mbona abantu bahindutse kuva ngo icyo bambonagamo bo ati ko nimbwo nagiye ndakorera Frere Rwesa Etienne yari mukuru wa Sentama Frodo ari wa wundi wa mu professeur watwigisha iruhande bavugaga irwamiko muri Nyaruguru watwigishaga mu seminari nako ndamubwira nti rero directeur nabonye hari ikibazo gikomeye mu kigo bari mukwiye gufata abanyeshuri mukabajyana mukabaganiriza kuko nibyo bigisha ntibabyumva hari tension ubona kandi uva ariko byagenze nyuma yuko bakoze abanyeshuri babakoresha inama mbese barabaganiriza kugira ngo bacubyume icyo kintu cyari marwa ndabyibuka yuko Gatabazi baje kumushyingura save nabwo nari impari narahageze ndabireba byose ariko wabonaga ko hari ikintu ubona kizaba mu Rwanda kuko wabonaga ko ibintu bibare abantu ubona ibyo byarabaye hashize n'igihe na guverinoma inzego z'ubutegetsi zarananiwe no kujyaho duhora tureba kuri televiziyo bagiye bagarutse ntabara twari turi mu nzu bacyo urabyibuka ndabyibuka rero hari tension ikomeye cyane vita indege igwa ruri he dutangira indege igwa umbwire uko byagenze kugeza inkotanyi zifashe igihugu ubwo noneho byagenze bite rero twagiye mu biruhuko bya Pasika muri 1994 hari umwana mu twigishanyaga y'iwacu hari avuka za cyabakabye yitwaga Ndera yari afite n'umudamu nawe warokotse ari mu cyuzi bamujugunyemo n'umwana yitwaga Marita mudamu we yitwase Ndayigayande avukaga aho ngaho noneho yari yabatirishije umwana arambwira ati ariko ko nzabatirisha umwana kuri Pasika waretse tukazinywera akayo tukishima kuzabatirisha umwana yari amaze igihe arongoye mese wabyaye umwana wa mbere hari kuri eshatu njye nabyo ukuntu tansiyo yari iri gutari imeze namubwira nti njye numva ashaka gutaha mbega ubutari narahambiwe hari ibibazo ubona hari tansiyo kuko uhura n'umuntu ukabona arakurebana urwango
yari kubatirishiriza ibutare isave hariyo afite umudamu bari bamaze babyaye umwana wa mbere bari bamaze igihe yitwa David Sindayigaya ndisamwibuka arambwira ati waretse ko nzabatirisha ndavugira rero David ndumva njyewe nshaka gutaha ndumva ntashaka kuguma hano nuko natashye nta hari samudi ndetse David nanga no gukomeza guhora aho kugira ngo adakomeza kunkomvenka yuko ugomba kuguma isafe yari umututsi avuka icyaba kamye hariya muri mu karere ka Nyanzano uko ndaza ngera mu rugo hari ku itariki ebyiri hari samudi ngera mu rugo mfite n'amafaranga nabyibuka mfite agafaranga nk'ibihumbi nka 20 y'icyo gihe yari amafaranga menshi nayo yantuza muri ya midugararo indege yaraguye urabona ko jenoside mu majyepfo hageze nyuma ariko muri icyo gihe cya mbere ayo mafaranga yaramfashije cyane mageze bukeye kuri pasika ubwo nari mu rugo nyine David yaraje kubatirisha jenoside yatangiye ku itariki ya 6 David na ubwo ku itariki ya 7 ya 7 ariko indege igwa Rusisi David arakiri save aho ngaho nabo banamufashe ko naje kubimenya we n'umudamu baraza abashugunya muri cya cyuzi cya kiri hasi za save ari cyuzi gihari hasi umunsi yo kwabankunda abagenzi kuri ko umudamu we yavugaga hari azi koga hari David niba wari wamuziritse David n'umwana barapfa umudamu aza kurokoka aroga avamo umva yararongwe n'umugabo w'umusirikare nyuma y'inkotanyi Maritene wakibaho yenda yazambwira ajya bambwira ko yabatuye igikondo nahe aramutse ariho byazamfasha kuko namubonye hari byinshi twakwibukiranye nuko rero icyo gihe ubwo niho twatangiye jenoside yatangiye ndi mu nkomero naje mu biruhuko ndaho ngaho itangira hari ndi hariyo tutangira nyine urabona mu majyepfo jenoside hageze inyuma cyane nyuma mu matariki 2023 niho iwacu jenoside yatangiye ure muri kiriya gice nyuma yari ya jambo rya sindi ku bwabo yavugiye ubutare urebye niho byatangiye kuri 19 urebye niho mu majyepfo jenoside yahageze twabonaga abantu bo mu yandi makomini za Kibuye bahunga za Kirinda baza wenda kugira ngo byumvikane neza niho uruhare rwa leta rwagaragaye cyane kuko hagati y'abaturage bo byari bikivangavanze usanga impunzi z'abatutsi abantu bamwe bavuga se umuntu yajya kwica undamuhora iki iyo nayivuta abantu barayigisa byagenze bitere abantu aho bavuye ni Kigali bahunguka baza nibo babayemo n'interamwe nyinshi cyane buriya bari barateguye interamwe tutabize zari zihari nyinshi zari zarategure zaregishijwe amasomo mbere rwihishwa mu bwiru bukomeye aya n'ibikoresho byaratangwaga ubu nibwo umuntu abibona byatangiye bite rero hari vendredi turibuka itariki neza 22 birashoboka ariko Nyanza aho bari batangiye kwica abantu na za gikongoro bari baratangiye za kaduha abantu babo Nyanza aho babishe kuri 21 zo kwa kane yes byari byaratangiye rwose 22 nibwo nabonye abantu umwe batangiye kugenda batwika nibuke neza yenda 20 buke samudi bacu bahita ngo ku isabato muri miri y'abadivantise nibo babyita n'uho urebye bya byatangiye nari ndi mu nkomero nganira n'umugabo witwa umusore witwa Kayihura ndo yari umututsi ubwoko bw'abakono yacuruzaga kuri ya senta ariko aza kuhava ajya gucururiza mu Ruhango bitewe ko yari agiye agira amafaranga iwacu iyo wacuruza ukabona ugira amafaranga utera imbere wagena uzamuka i Nyanza Ruhango umuntu ukazakushiduka wageze n'i Kigali muri icyo gihe rero muri ibyo bintu twarimo turi kumwe tuganira twumva za ya eritereme ibyivuga twumva amahabura ibyivuga mbese hari imidugararo kigera mu rugo nko mu 7 musize aho ngaho ndamubwira nti reka mbe ngeze mu rugo njye gufata icyo mfungura nubwo ndaza tuze guhura kinjira mu rugo bakimpa ntarafata n'ikanya ngo nshyire mu biryo umwana wo mu rugo wa mushiki wanjye nawe waje arambwira ati Kayihura baramwisha tishwe n'abasirikare twari turi kumwe
ko ngo baramuhamagaraza ashaka guhunga umusirikare amukubita isasu mu mutwe agwa aho ngaho aho rero ntaho hatangiye nkomeho urebye hatangiye genocide urebye yatangiye kuko mu hashize iminota mike twese tubona interahamwe ziba ahantu hari ahantu hari umusozi ruguru ahantu bitwa mu gitwa cyanzuki iyo hari uburebagire za mpanga hasa uzaje ziririmba abona bagenda batwika ukabona batwitse urugo rw'umututsi bararurenze batwitse urundi gutyo nuko ariko nari ndi kumwe na mubyara wanjye yitwaye Mabre Nyombayire wari muri Canada muri Canada muri Montreal niho hari arambwira ati sha tifite adutu dupfanye ibitego nko kuvuga ngo dupfuye ntacyo dukoze dupfanye imbuto abantu ubona ko babuze amajyo birangiye rwose ko n'icyo gihe ntabwo twareye mu rugo twareye mu bihuru baraje ariko icyo gihe batangiye kwica bukeye ku cyumweru nabwo ntibishe benshi ariko ku wa mbere niho bishe benshi cyane kuko ndabyibuka ari ku cyumweru bukeye twari twareye mu bihuru turaza noneho hari inka harimo niyari imaze igihe ibyaye papa atangira barindikiza aratangira arakama tugiye kubona tubona interahamwe zirashe harimo uwitwa Kayobera andera arambwira ati muze tuwe ndabizi ntacyo bigize wabanye neza n'abahutu atari ko twe ntitukwica atari ko abaza kuza saa yine baza bica atari ko icyo dushaka ni izi nka zawe n'intambara fata inka n'intama barashorera barajyana icyo gihe rero nubwo nahise nyura mu idirishya inyuma ndiruka kuko icyo gihe hari harimo kurivuga ngo Vitale n'abandi bantu Eri Defense habi ya mbere nawe komine Murama n'abandi ba Joseph Nturo n'abandi nabaye mabura ngo turi inkotanyi ngo twaya dukora inama ngo zohereze amafaranga usibye kubyari nabyo ndi n'isave twari dufite serire twatiranyaga ayo mafaranga ajya ku rugamba twarabikoraga ibyo bavugaga byari byo naza mu biruhuko aho ngaho iwacu naho hari indi serire twakorera inama ku kibuga cy'indege gitwe ibyo bavugaga byari byo twarabikoze kandi byari ngombwa yuko tubikora cyari gihari ariko cy'ibyatsi cy'abadivantisi urabona abadivantisi b'abanyamerika bagihari bagiye nyuma burya nko muri za 1983 gutyo na gatatu cyana kabiri hanyuma uca mu idirishya ibyo nibyo nakubwira byo gukora cyangwa icyo kibuga cy'indege gitwe nyine cyashyizweho cyashyirwaho indege z'abanyamerika bakiba igitwariye hanyuma rero icyo gihe nyuze mu idirishya ubwo nahise mpungira ahantu hitwa ku Gisuma hari urufunzo bahita mu rufunzo ugana harimo umugezi wa Base urabona umugezi wa Base uturuka mu bice bya Nyanza umanuka ukarinda ukomeza ukazaba za Kiryango ujya za kuzahura na Nyabarongo Kiryango bugeze za komine Masango hagati rero aho ngaho uwo mugezi wagabanyaga komine Murama na Kigoma twahunze rero icyo gihe tuhasanga abatutsi benshi n'inka zabo zahungiye harimo n'iza mukuru wanjye yitwa Muganga bamwisha muri Jenoside banamwisha ari haruguru yanjye bamuteraguye ibyuma mu mutwe kuko inka z'iwacu zo bari bazijyanye izo ariko we tugenda tuzishoreye tuzijyanye aho ngaho abatutsi benshi bashaka gukora resistance tugeze aho ngaho none haje interahamwe zigera nko kuri 70 ndabibuka harimo n'insoresore zimwe zari zavuye i Kigali n'amafirimbi n'iki harimo n'uwari umusirikare witwaga Moni wo kwa Mahararieri wari umusirikare wo kwa Byarimana ariko ari umudemobe ariko nawe yaje kuba interahamwe nyuma abitaga reserviste urebye nka reserve force y'iki gihe noneho baraje umusore ukiri muto n'abandi ariko abahungu bitwa Karangwa b'abatutsi nibo babikubitiye barabakubise barabazamura bafite n'amagrenade abatutsi barabakubita barabazamura barahunga bukeye rero ubwo bahise bakora inama kuri komine Murama babwira Rutigana bati hariya hari abatutsi bigize ishyano nta kundi ni ugushaka ramforo ikomeye mu gitondo ubwo ariko ntararenga aho ngaho iwacu bahise banahatwika muri icyo gitondo mu masaha ine saa tanu bahise batwika iwacu ubwo mpaheruka ubundi inzu zose ziri hasi barahasenya
uko none ubwo turaye aho ngaho imvura nyinshi yaguye ari nijoro tucikiyeho tujya kugamba ku mugabo w'umutoro aho ngaho witwaga Etienne ndera sinibuka irindi zina mugabo umwe witwa Karangwa isaba abo bahungu bakubisa izo ntera hamwe barabarwanya cyane ubwo nabo babisha nabi nyuma ko bari intwari pe bavuze ati rega Vitali burya ntanduri rwana n'ingoma taba abantu bazatwica abatumare ibintu ubona ko leta yabiteguye birimo ari umusaza ushishoza cyane kurahe narabibonaga nyine kuri iyo mperuka yacu nuko bukeye mu gitondo rero ubwo narakuziye ngaruka haryo wacu ku mashuri urabona hano hari ikiriziya cya centrale ya Nkomero ubana aho batsinda ikiriziya nini ubu ngubu nziza urahazi warahageze ngira ngo ndebe uko wacu hameze nyine ko hageze igihe ngira kuri harya amashuri hakuziye igitero para abantu benshi pe benshi benshi batagira urugero benshi bamaruka ari benshi bica abantu batemagura bica abantu batuma umugabo witwaga Celestine seka n'abanga twari duturanye ntibanamwica neza ariko baramutema ari n'umugabo unanutse mutema rwose hafi igihimba kugicamo kabiri amusiga hirita ubwo nanjye mva aho ngaho nirukanka ari umusore ukiri muto njya kubwira abandi ni twatewe baje ariko icyo gihe baje bica ntacyo batababarira bica witwaga Rafael kwa umugabo witwa Cleophas Senguge ukubita ubushoka mu mutwe barawasa bica umugabo witwaga Kibungo Munyawera bahimbaga Kibungo barica baraza noneho baje badusanga ahandi mu rufunzo twari turi kugira ngo tuzajye kurwana abo bantu bari benshi pe bafite imbunda abapolisi ba komine barimo bari benshi tubabwira rero kugira ngo tugire twiropuriye twambuka hakurya tujya mu yindi komine ya Kigoma icyo gihe uko bakoraga bari bubujijwe ntabwo badusanzeyo za nka twarazifashe tuzambukana hakurya subira hakurya twambuka basa tujya hakurya ariko bari benshi pe utarahunze uwo munsi baramwisha ndabyibuka ubwo hari n'abandi basore twari turi kumwe tumanuka ahantu ugana za Kiruru hepfo ahantu hari urusengero ruhari ikiruri hahoze ari komine Kigoma ariko ubu naho ni muri Nyanza ubu ngubu Kiruri muri Nyanza nuko icyo gihe ku mugoroba bwo twaje kubona interahamwe ebyiri zaje kutwirukankana interahamwe ebyiri eshatu enye eshanu nk'eshanu umva ubona amenye mari witwe Ridado kwa Rukina Nyanja abanza afungiye muri gereza ya Mpanga baratwirukankanye noneho njyewe nirukangana muri Shaba ruguru Shaba ni ahantu Ikiruri ruguru hari urutoki rwinshi niho nanyurizamo njya kwisha muri urwo rutoki abandi nabo birukanka bagana za Kiruri aho ngaho twari nk'abasore bagera nko kuri batanu batandatu naje kumenya ko abo ngabo babishe ni njye warokotse mu gihe nyine kandi n'umugabo undi w'interahamwe wanyirukankanye yanteye icumu ari neye ndunama rifata isira ririshinga ndiruka hari urutoki rw'ingaga icyo bita urutoki rw'ingaga ariko rwa rundi naho interahamwe ariko buriya hari akantu nasimbutse k'ingenzi baza kwica iwacu aho ngaho kubarasira aho ngaho baje bababuza aho bari babashyize bahise barasa hejuru inshuro eshatu ikirere amasasu papapa mu gitondo rero inkuru yaramutse bakimomo bati kwa Munyakayanza babishe ndetse banadusabira misa iyo rero muri jenoside bakubikaga ko wapfuye byabaga ari amahirwe kuko batongeraga kugushinja nako kugushakisha utapfuye yabaga ari amahirwe akomeye cyane badusabiye mbisa mu nkomero rwose hari abantu beza rwose kugira ngo abandi bapfaga bari babi nuko mbaye aho ngaho rero bigeze nka vendredi nijoro navuyemo subira kwa Imabure handi hirya nubwo batabizi noneho icyo generaranye n'inyana mu kiraro irara ingangira ijoro ryose wo bigeze none njya gusubira noneho kwihisha ahandi hari igihuru cyari hirya na none hari samudu bukeye ubwo mbaye muri icyo gihuru
dimanche kasa munane nibwo basirikare bo kwabye n'Imana basesekare ya mu nkomero hose bahunga bamaze gufata Nyanza bamaze gutsindwa urugambe Nyanza biropriya mu nkomero kugira ngo bazagire yenda bongere kuzajya kurwana bibwira ko bazanyira kufatira kaburimbo niyo barwaniraga urebye inkotayi zari zahaba twari zafashe Nyanza bo baza yari ngo bato ya muvumba niyo yari isigaye ihanyanyaza yonyine yo kwa Habyarimana tugiye kubona tubona abasirikare bari aho ngaho ndi mu gihu abasirikare mbona barimo baraza mu ngo hose bagenda bafata inanasi mbona baheta bahata barya nuko hari dimanche mu masasa munane babwira abantu muhunga muhungira ku gikongoro muhungira ku gikongoro mushiki wanjye ubwo nawe mbona abana barahunze harimo n'abana ba mushiki wanjye mukuru mbona baragiye barimo barahunga hari abatutsi rero bamwe bahunze muri icyo gihiriri interahamwe zikabicira mu nzira ntanze nk'urugero hari umututsi w'ahantu witwa kwa Kinyogote sinubuka izina rye neza wahunze muri icyo gihiriri ageze ku rusengero rw'abadivantiste witwa Kubare niho yamukubita isuka mu mutwe aramwica ati nawe urajyayo wagatutse banyenzi ariko muri icyo gihe n'abatutsi bahungiyemo ngo babageza gikongoro bagenda nguma mu gihuru gutyo inkotanyi bwo zari zimaze gufata Nyanza n'abasirikare bavuga bati zari zitumaze inyenzi babivuga bagenda babiganira wumvaga bavuga nka gute urabona nko uyu mwishi wanjye nawe yageze za gikongoro aho ngaho ahungana na umushiki wanjye mukuru wumvaga bavuga gute bavuga ngo inkotanyi inyenzi zari zitumaze mbega urugamba we mbega urugamba gamwa rwa urugamba rukomeye zari zitumaze ariko bahunga icyo gihe Emambre we yagumye hafi kugira ngo rebe uko aho hantu hameze nyine arambwira ati kugira ngo uzagere kwa radisiransi usange aho papa wawe ari bizagusaba kuzenguruka ambwira itinerere nzanyura inzira yose nzanyuramo kuko ahantu hose kuvanga hari impunzi zari zivuye za Bugesera zirimo zirica abantu hari abasirikare bo kwa Habyarimana aho ntiwakwibeshya ngo ugiye kunyura aha ngaha ahubwo bizagusaba kuzenguruka hakurya ugende uzagera aho ngaho niko nabigenje kuko nahiriwe ku wa mbere nijoro ubwo niho nagiye nzenguruka nageze aho iwacu bihishe nko mu masaha munani z'ijoro ndakomanze barankingurira musaza uracyariho ariko abwira iwacu namwe ejo nuko uzakomeza mukagenda ko abasirikare barazaga ngo bamubwira bati wowe kuki udahunga niki uko Habyarimana natwe ejo tuzahunga nibyo ubwo batubereye ihurizo rikomeye rero twagiye kwihisha ku mugabo witwaga Kabanda Dawudi ni hirya cyane ahantu hitwa mu Kigarama ubugana hafi gereza ya Mpanga hafi y'umugezi wabase ugana hagatagara ijya neza turahiriwe ariko ni uwo mugabo atari ko ntimuze mu nzu ariko mumanuka mu rutoki hepfo nuko tugiye mu rutoki hepfo guhari twahiriwe ku wa kabiri nijoro tuje gusaba ibyo kurya yari afite umugore w'umututsikazi witwa Venancia arambwira ati hari umuhungu w'ahantu witwa kwa Gafaranga imuturirwa hahoze ari komine Kiguma ari umuhungu w'inshuti yanjye witwa Ahone yabaye n'umusirikare banza akiri n'umusirikare w'inkotanyi n'ubungu kuko kwa Gafaranga bahishe n'abantu benshi cyane n'umuryango wabo utubeza ariko bahisha abatutsi benshi bavuga ko nabo bahishe se wa Paul Ruhamye Mbuga uriya mucuruzi ngo yaje kunshakisha rero aza kumushakisha umurama kubera ko inkotanyi icyo gihe ku wa kabiri zahise zifata agatagara ahubwo zayifashe ku wa mbere ku wa kabiri zifata Ruhango kuvuga ngo warahavuye zirahafata vuga ngo gatagara nahageze ahubwo zarahafashe noneho ubwo aje ngo kumushakisha mu nkomero abaza no kubaza kuri uwo mukecuru witwa Venancia Tarifitari yaba kibaho ariko bavuga ko kiriho turabuzamubwira yuko igatagara hafashwa azaza
kuwa kabiri rero nijoro aho ngaho ntubwo Venasiya yambwiye atari kumura aho ngaho mukora iki ko inkotanyi zageze gatagara mwakwambutse busogwe umugezi uhari mugahita mugerayo niho twambutse ariko yabitubwiye kuwa gatatu nijoro twageze mu nkotanyi bukeye kuwa kane tugera gatagara ahubwo twaranye nazo mu ishyamba tutabize ziri mu myobo mu ndaki turatuvuga uburyo rutiganda yahisha abantu ibiki mu gitondo rw'inkwara w'inkwara zibafite zibateza amatwi cyane ziduteza amatwi tugeze mu kigo cy'igatagara ahantu hose aho hose bari barahunze nta muntu wari uhari ariko harimo abantu b'impunzi bakeya bo batutsi bari mu kigo abantu b'inkotanyi bamwita ariko se nk'abo musore kuko ujya guhenda mu bihuru nk'abasaza nk'abakecuru kuki utaje kudufasha urugamba kuva kera baba bunze mu rya zantera hano ndababwiye bunze mu rya zantera ndababwiye ariko ntari rarenga urugamba se rwari rwarangira nuko urababa ariko aha hantu ni muhatinda ubwo tumeze dute inda mu mutwe zuruzuye hano icyo gihe ntawambaraga umwenda w'imbere inda zabaga ari zose baduhaye amasabune baduhaye ibyo kurya amasukari ubwo ni 157 yayibingira cyane nibo bari bahari kuko ibingirana namubonye yaje gukoresha inama imugandamure nibo bahise batujyana hese aje gukoresha inama imugandamure bingira akiri umugabo mutoya cyane uruti ruto yari akiri mutoya atarabyibuha nibo bari general ntabyibushye cyane rwose ahubwo ati rwose ntimugipfuye ubwo igikurikiye nuko ngaho hazabera intambara mujye imugandamure ubwo baradushoreye twese hari umubyana wanjye yitwaga Yosefa namubwira ariko waje tugakoba ati njyewe ndarwaye nzaza ejo uwo munsi yari kuza nubwo interahamwe zongeye gutera mu kigo igatagara bwa kabiri bashaka gufata kaburimbo nibwo turi mugana muri ubwo twashatse kugaruka turi kuwazisubira kujya gushaka imyenda igatagara n'ibiryo nuko kandi kumwe n'ababyara banjye banteri bo kwa musafiri musafiri yari afite umudamu witwa Clara yari mu mushiki wa papa mwabase wabo twa Aimable musafiri w'umudokteri Butare muri pediatri abo turabonana icyo gihe muri icyo gitondo umuganda muri tugirayo umudamu w'umusilamu niko babitaga kera ngo nawe ndabivuga muri context y'icyo gihe mu n'abasilamu umudamu mwiza w'umututsikaza haraza ubwo inkweto nambara yose zari zaracitse nsigaye nambaye ibirenge kubera kwirukanka anzanira n'inkweto mbese ubuzima bugenda butangira gutyo umudamu wampaye icyayi rwose afite n'abana b'abakobwa beza sinzabyibagirwa wamunyereka niba kibo ubwo rero noneho mu gitondo cyo vendredi nubwo ndi kumwe na Aimable Antere na mukuru wabo witwa Albert yabaye n'umusirikare w'inkotanyi ubu ni yabaye demobilize vuba bavuga bati ariko twasubiye igatagara kujya gushakayo ibintu byo kurya n'amasukari n'imyenda n'iki nkubese ko batubujije abasirikare ku igatagara hazaba imirwano noneho twajyayo tugahura nayo byagenda bite Antere yari afite amashagaga ubu ni umusirikare ubu ni major ubu ni yuko rwose ati njyewe nagiye aragenda Antere kuko icyo gihe niho bamurasiye bamurasa aha ngaha inyuma inkotanyi icyo gihe ndabyibuka zihita zigenda zijya kurwana n'interahamwe ziranabatsinda intambara yamaze hafi nk'isaha yose irimo imbunda ziremereye cyane ko abasirikare barangije urugamba rurangiye baje no kunywa amazi ubona baza kunywa amazi za muganda muri bo bavuye ku rugamba bo kubona yuko bavuye ku rugamba iyo ngiye ni naho bingirana namuboneye nuko Antere banamuzana bamupfutsana inyuma akiri umusivire yese yinjira igisirikare ubwo ngubwo ahita akomeza na za kongo ya mbere n'iya kabiri yarabirwanya ubu ni major noneho tukuma muri ubwo buzima rero tubugumyemo umuganda muri gutyo bakaza kuturemesha inama ibingiraza kuremesha inama arabyibuka nyuma rero nubwo yaje abizeza ubuzima cyane nyuma nubwo baje ubwo noneho baratubwira bati ubu ngubu noneho mugiye gukomeza Bugesera abafaransa baje n'ibikoresho byinshi cyane baje kurwana natwe kandi aha ngaha ni akarere k'imirwano ubu ari za gikongoro
aha ni hafi ya Gikongo ariho mugomba kuhafa ugakomeza Bugesera niho tuzabarindira okay ubwo ni mu mpera z'ukwa gatandatu muri za 27 27 tukomanukiye Bugesera turaye Nyamiyaga turakomeje za Rwabusoro Rwabusoro ndabyuka nasa nahuri na Musenyeri yari pa Musenyeri Simaragide ariko umuntu mubukira ugeze mu zabukuru pe Simaragide sinzi niba nzamubona nkabimwibutsa ko twarahuriye njya no kumuvomera mu Kanyaru icyo gihe twavumaga amazi ya Kanyaru hasi padiri mbona n'uburebure bwe ntaza kugerayo ndahira ndamuvomera no mubikira mbazanira harugura amazi twari turaho ngaho bukeye dukomeza kuruhuha aho twageze ahantu hitwa Kabasengerezira Kamabare Kabasengerezi niho twabaye cyangwa Kamabuye Kamabuye ni hirya cyane twabaye hitwa Kamabare Kabasengerezi niho twabaye aho ngaho tugumayo kugeza mu kwezi guverinoma yagiyeho ku itariki ya 19 tukiriye mu Bugesera noneho nyuma tuza kugaruka rero tuza kugaruka nyuma ariko tugaruka ubwo nahuriye na muramu wanjye nawe ubaza Kinazi tubaza kunyura Kinazi tubaba igihe gitoya ndanaharwarira malaria ikomeye tuza kugaruka hariya nko mu kwezi kwa 8 gushira mu kwa 9 nirwo naje Kigali zo kwa kanga 94 okay dushimire abantu bose bagize uruhare kugira ngo ubuzima bwawe burokoke cyane nuko byagenze hanyuma warokokanye nande mama twararokokanye papa byagenze nawe twararokokanye twagiranye mu nkotanyi igatagara neza neza baracyabaho oya waje papa yapfuye cyane